Mwarimu Albert TV Official. TV Official muri aka kanya tugiye gukora revanse yo kwimura igisate. Tuzasangiza n'abadukurikira rwose. Manevure yo kwimura igisate. Twagiye. Ino manevure hagarara aho ngaho. Tangira utekereza ko tujyanye imodoka ibumoso tutagiye iburyo. Hitukata none ibumoso wikwirukase. Kati ibumoso. Urakati ibumoso ureme retroviseri y'iburyo kugira ngo acunge inkombe y'iburyo. Tugende rwose. Kurura imodoka ariko kata cyane hagarara. Kudahagarara. Kudakata imodoka ukaba ushaka kujya kwifunga kuri borodire. Witonze ukagorora sawa nibyo dusubireyo subira hari uko ngo kwayizanye niko agomba kuyisubiza he tugende turaprofise nta modoka ziraba mu nyishano aho ngwino Genda gacha we na mafi araba mu kizami. Sawada. Tugende we. Kitonze. Aho. Dekira moto ku depanse. Kora subscribe kuri mwarimu Albert TV Official rero. Vana madubura kinyoteri. Vana madubura kinyoteri. Teri kinyoteri usubire. No no right tujyana ari ahiri. Iyi rivanse rero kwimura igisate yaje aringana n'iki gisate cy'abarimo bajya I Nyamirambo ahagejeje amabuno itukati bumoso ariko wakati bumoso ukareba muri retroviseri y'iburyo kugira ngo uze gucunga kwimpombe muri iki gisate izaho aha rero muteye akarivanse ka katara ko kwimura igisate ko kugiwe wagaze uriya modoka igenda mu mvura kandi toroshye twagiye twagiye mwana sawa ngwino teste yacu ya nyuma we tujya kuzana perime witonde rwose ntubyice iyi mvura itoroshye rwose ariko ni mu kwa kane ni mu mvura rwose wagaze gatoya twagi abana bavuye hano twabonye ko ipine yacu ta tugende ndebe ngiye kwicungira mu murongo Hagarara watsinzwe hagarara biboneka hano yatsinzwe sawa watsinzwe byatewe nuko hano aho wakate warenze cyane ntabwo wagomba kurenga kaga kaburimbo hano nicyo gitumye umwanya kubana munini utangiye kugisuka rero aho shyiramo rivanse tugende hano ni hamwe ku kagari ntabwo ipine igomba kurenga kuyi kaburimbo wisoreza iva ku kagari kanyabugogo ipine ntirenga ariko ku akaga kaburimbo ka tugende kwagi reka mbigishize abantu banjye hagarara kata imodoka hano murahabona abanywayi hano murahabona yego none mureko abayagasitse imodoka abayakase kare gake gake hano ni murewe umwanya tusigara n'ibintu bigaragara mwabonye umwanya wari kubera yuko hariya
kubera ko hariya yakase hakiri kare hani yurenze byapfuye gwino ako nuka je wiruka kwiruka ntibyunguka wawe wagaza twibuke ko none tugiye kwimura igisate tukaza kujyari hakurya iriya fusiri imituruka none hano urajyana imodoka none wirenga iriya pave none hano kwimura igisate turazana imodoka ntabwo twongera gukoresha no foromire ya hano ngo agakaburimba ukarangirira kuko tugiye gukora kwimura igisate turayigeza hano umurongo uyu murongo uringane w'inkombe y'umuhanda niho imodoka igera zana imodoka igere hano ngwino yizane rwose yizane aho hagara wabonye noneho ko bitandukanye n'ibi noneho ugiye gukata imodoka yose ariko ushyira amaso ibumoso iburyo twagiye foromire ndazibereka tugende tutiruka ibanga buri gihe kaba ari gahoro kurura imodoka ugenda ushaka iriya borodire kurura imodoka kutasubizaho na voraz kwimura igisate sawa ngwino subirayo dukore vuba dusubireyo kora subscribe kuri mwarimu Albert TV official rero yewe turagerageza kugira ngo ne uzo dukurikirage iki ntatoramo egera hafa agira iki ntatoramo rwose hawe kiramo ari vansuzi reka nyikure none ndi hakurya ngwino gake ngwino hano kugira ngo wimure igisate noneho arambuka karaka borode hariya ni hamwe hakateraga mbere hajya iburyo aha rero agiye kwimura igisate yabaye nk'uwinjira mu muhanda noneho hano yifashije iki gisate cy'abavuye Nyamirambo uhita ukata ibumoso ariko ugashyira amaso kuri rotorovizeri y'iburyo kugira ngo borodire ya hano uyibone wagaze ongeruze ya modoka yahise ngwino aho subirayo rimwe uko ayijyanyeyo ni kwigaruka hari yaciye ni kwigaruka aho yewe nkunda intsinzi kuruta ibindi byose umunyeshuri watsinze rwose wino noneho mwabonye ko ayikata ibumoso akambukiranya yitonze akaza mu gisate cye ngwino icyo gihe hano areba kuri rotorovizeri y'iburyo kugira ngo akurure iyi nkombe abandi hari igihe bakata uko bakase ibumoso nk'uko uko harimo ayiviringura bagakomeza bagasubira hakurya kizenguruka hano rero turabitsinze byarangiye isomo niringiri ndariberetse ahasigaye nyine ni mwarimu Albert nk'ibisanzwe kuri mwarimu Albert kizofisho amasomo yacu aba akagaruka reka mujyane tujye gukorera ikizamini turebe ko bishyira mu bikorwa usigaye mukomeze kugira ibihe byiza.